kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we, kandi maze kuzanisha amahoro amaraso ye yo kumusaraba we imwiyungisha n'ibintu byose ari byo mwisi cyangwa ibyo mwijuru. Namwe abari baratandukanyijwe n'Imana kera ukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no ku mirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashire imbere yayo muri abera n'abaziranenge batagawa.